Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumutegereza. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Muranyihanganira ijwi ritameze neza. Nagahora gahanze nyine rimwe rimera neza ubundi rikamera nabi. Mwumve ikivamo naho amakaraza yaryo yajugunye ikantarange. Uyu munsi muri iki gitondo muri uru rukerera tugiye kureba ku byo ushobora gukora kugira ngo ujye umenya ibiba ku mwana wawe ukoresheje ibyo Uwiteka yaguhaye korora mu bworozi ndetse no mu buhinzi ndetse no mu zindi nzira turi burebe. Umwana mbere yuko wowe mugabo n'umugore wawe mumubyara, icyo mugomba kumenya ni uko aza afite mission imuzanye ku isi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri cya ngombwa mugomba kumenya ni uko aba yarabahisemo ngo muzamubyare. Burya ntabwo ari mwebwe mumuhitamo. Never. Mwe mushaka kubyara, ubushake bukagaragara. Kuko ni naryo hame Uwiteka yaduhaye, nyuma y'urukundo n'ibindi, ariko yo yaratubwiye ati, mubyare mwororoke. Iyo ni inzira y'ukuri iva ku Uwiteka. Mubyare mwororoke mukwire isi musandare mu isi mungane cyangwa murute umusenyi wo ku nyanja mungane n'inyenyeri z'ijuru. Ibyo ni ibintu bitabarika. Uwiteka yavugaga ko dukwiye kuba benshi mu buryo butabarika. Iyo ni inzira y'igihamo, ni inzira y'ukuri, ni itegeko riva ku Uhoraho. Izindi nzira zivuga ngo mugabanye kubyara, nimutekereze murebe ubushobozi, ibiki, iyo ni inzira y'umwijima, y'ikuzimu yazanywe n'umwana w'umubi. N'uyikurikiza wese aba ari mu nzira y'umwijima. Uwo ari we wese, abe umwana w'Uhoraho, abe umwana w'umubi. Abe uworoheje, abe ukomeye. Abe uwiyumva n'utiyumva cyangwa uwibona n'utibona, ibyo simbizi. Ariko icyo mvuga, Uhoraho yaravuze ngo mubyare mwororoke. Mugwire cyane, musandare isi, mukwire isi, muyitegeke. Ntabwo yavuze ngo ibategeke. Iyo mutangiye kuboneza imbyaro muba mwategetswe n'isi. Kuko inda zabaye ngari muribaza icyo muzagaburira abana. Iyo ni inda yo mu buryo bwo mu mwuka. Gutangira kubara, kuzagaburira iki umwana? Wowe ibyo wigaburira ukeka ko ari wowe ubyiha? Te trompe toi, uribeshya. Nta na kimwe ushobora gukora Uwiteka atabigizemo uruhare. Gipfa kuba ari cyiza gusa mu gushakisha ubuzima. Ako kuko ubukoresha ni we wawuhushye mu mubiri wawe.
iyo roho ukoresha mu mitekerereze no mu myumvire no mu marangamutima niwe wayihaye umubiri wawe. Ubwo bugingo bukugize niwe ubwe nyirabwo, hanyuma utangiye kugira imibare we atagize. Icyo ni ukuba kazitereyemo. Aha ngaha mbonereho hari umuvandimwe wahariye ikibungo, umushuti wanjye Vedaste, muramuzi ku rubuga Ndumva muramuzi. Wankosoye ku bijyanye n'uko nabuze ko n'abana bagomba kurarana imyenda y'igitare mu ijoro. Ibi nabivugaga kuri iyi myenda abana bararana, ugasanga umwana yambaye ipantaro y'ikoboyi arayiraranye y'umweru, araranye imyenda ya teregare y'umweru, araranye ibiki. Imyenda abana bararana ubu ngubu ugiye mu ngo nyarwanda muri iri joro ukareba abana imyenda bararanye, abo wasanga bafite amapinjama cyangwa pijama ni bake cyane. Sasa gufata ijakete y'umweru cyangwa se ishati ukabyambika umwana kugira ngo ibehita mwica, bitandukanye no kumwambika ipinjama. Ipinjama ahantu hose uzajya, haba hariya ku Bashinwa, haba hano ku ruhande hano mu gakinjiro, aho bita mu gakiriro nyine hariya bacuruza imyenda y'abana n'iki, haba n'ahandi hano mu mujyi wa Kigali se cyangwa n'ahandi bacuruza ibintu bijyanye n'imyenda y'amapinjama, ntabwo uzigera ubona ipinjama y'umweru idashushanyijeho uturabo. Icyo kintu mwibuke ko nakivuze. Ipinjama iteka iba iri dekore n'indabo z'ubururu, zitukura, z'icyatsi n'utundi turabo twa viyore, twa roza, gutyo. Ipinjama z'umweru bavandimwe ziremewe, ariko iyo myenda yindi y'umweru y'igitare gusa ubwayo ntabwo, niyo navuze itari myiza. Ariko Vedaste wakoze, kuko nibyerekana ko ukurikira ikintu ku kindi, kandi niko biteye, niko usanzwe nyine. Tugendana neza mu nyigisho, uhoraho aguha umugisha. Ako ni akantu nakosoraga. Imyenda y'amapinjama mujye mugerageza mwikuraho amafaranga, mugura udupinjama tw'abana bararana, tuba tudekoyeho indabo, iki kuko n'urukundo ruba rumukikije umwana asinzira neza. Aha rero kwambika umwana umwenda w'umweru muri imyenda isanzwe mugura ntabwo ari byiza, kuko uba ari umweru wonyine gusa usunika cyane, ufite ibara ry'umweru risa nkaho rifite ikintu nakwita action offensive, ribonesha cyane hanze. Icyo gihe mu mwijima y'amatara azimye wa mweru uragaragara cyane, kwa kugaragara cyane byatira force celeste, imbaraga z'ijuru, bigatuma zisa nk'izitsikamira umwana, nabwo kandi bigatuma adasinzira neza, akarota byiza cyane ariko asa nk'ufite ubwoba. Ariko ku mapinjama yo, amapinjama buryo umweru wayo ntabwo uba urasa cyane, ntabwo uba werurutse cyane, ntabwo ari igitare cyaka. Oya, ikindi aba ari dekore, hariho utundi tubara. Nababwiye ko rero hagomba kubamo ibara ry'umweru, icyatsi kibisi, ubururu. Si byiza kwambika ariko umwana ibara ry'umukara mu ipinjama. Ibara ry'umukara ntabwo ari ryiza. Ibara ritukura niyo ryaba ririho uturabo ntabwo ari ryiza. Dukomeze. Hariho n'undi muvandimwe wankosoye ku cyo nise mesange yanyoni bita mesange, nayiri nayise inyamanza, ariko ntabwo ari inyamanza, n'akandi kanyoni. Niyo mpamvu nagiye nshyira ariya amazina mu biganiro, kugira ngo mujye mubona iryo zina mumenye inyoni yari yo, kuko njyewe mu Kinyarwanda sinkunda kuyamenya. Nuko ngayo nguko, dukomeze. Uhoraho yaravuze ngo bimuruke, muzaba inzira y'abazaza gutura isi,
babacemo wowe wa mugabo we nawe wa mugore we. Nta mwana w'Uhoraho uza ku isi adafite ikimuzanye. Ibyo ntabwo bibaho. Niyo mpamvu bikwiye kugira ngo iteka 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 mumutegurire aho agomba kunyura mu buryo bukwiye. Mufite igihe mugomba kuzamuba iruhande. Mu impamvu yabahisemo hari ibyo yabonye mufite. Ibi imico yanyu, imibereho yanyu ni ibintu bizamufasha mu nzira agiye kuzamo agakurira muri iyo environment ikazamufasha kugenda yerekeza muri misiyo ye y'ubuzima bitewe n'icyo aje kwiga. Urugero, niba aje kwiga ariko agatangira kwiga mu nzira ibabaye, murabizi bavandimwe no mu ishuri bamwe babyukaga bashyiramo inkweto, abandi bakabyuka bashyiramo udukamambiri kuko ari two bafite, abandi ntibagira izo bashyiramo bagakaraba bakisiga bakajya ku ishuri n'ibirenge, abandi bakaba baraye nta mazi, abana bagaca ahantu hari ibyatsi bakagenda bagakuba ibirenge mu rume, abandi bagafata urume bakarukaraba bagakaraba no mu maso kuko nta mazi yaraye mu nzu, abandi abana bazaga ku ishuri bamwe banywe icyayi, abandi bakarya ibijumba akabyirukankana, undi akaza yirukanka mu nzira akaba afite mushuti we akamuzanira ikijumba akamuha kuko baburaye. Abo bana bose bajyaga kwiga ariko ntabwo bajyaga kwiga bari mu mimerere imwe. Icyo kintu mujye mucyumva. Bamwe bazaga bijuse bameze neza, bambaye neza, bakeye, bafite isuku. Abandi bazaga bari mu rugero, abandi bazaga biri hasi gatoya, abandi bazaga bababaye. Yaburaye nta mazi afite yo gukaraba, arakaraba ikime, arahabwa ikijumba na mugenzi we cyangwa nta na kimwe yabyibagirwe. Mu gihe abandi baba biga we araba yigoronzora yayura, ariko ariga ageze saa sita atashye. Hari igihe ari bugere iwabo asange nyina yamubikiye utuneke aba ari twamuha arenzaho amazi. Uwo mwana kubera umubabaro akenshi ntagira ibimurangaza, ariga ndetse akaba n'umuhanga. Bitandukanye na wa mwana uza ku ishuri agatangira kuvuga ko iwabo baraye bariye inyama, ko bariye sosiso, ko yaje ariye umugati wo muri Atene cyangwa wo muri Rwanda zikibaho cyangwa se muri Kime cyangwa n'ahandi. Bitandukanye n'undi nawe uri buze avuga ati papa yambwiye ko azangurira inkweto zo kwambara kuri Noheli, uwo ngo azibona kuri Noheli. Undi aravuga ati jyebe ati ejo nagize Imana mama ngurira kamambiri yari yakoze ikiraka ahantu mu bazungu yakoze muri jaride, noneho bo ba bundi wo hasi we ise ajya guhingira ibyo kurya mu gitondo kugera saa sita, nimugoroba akajya gusaka. Gusaka ni ikintu kujya gukora imirimo yo mu ngo z'abantu, bamwe bakaguha ibishyimbo, ahandi bakaguha ibijumba, ahandi se bakaguha umurima bategereje ukuru twumbati hariya, kuko uri imyumbati ni nako utashya udukwi ugataha ufite imyumbati n'ibishyimbo ukakudeka bigashya saa yine z'ijoro, abana bakabirya bagatumba bakaraba turubwanga ati bugacya mu gitondo munyanyagira umugabo n'umugore mujya mu guhinga, umwana nawe akajya mu ishuri aturubwanga ati cyangwa se namwe unabyumva. Abo bana ntabwo biga kimwe. Sasa burya kwa kundi abana bavuka mu babyeyi batandukanye nuko bari mu bugingo bahisemo ko bazavukira aho hantu kugira ngo iyo mimerere izamubashishe kugira ikintu runaka asingira. Bitewe n'ikintu uje kwiga uzavukira ku mukire, ku mukungu, ku muntu ufite ubuzima buciriritse, ku mukene, undavukire ku mutindi. Nyakujya bitewe n'ikintu uje kwiga. Niba uje kwiga urugero kubabarira ntibizagutangaze uvukiye mu muryango urwana usange iso na nyoko bararwana bararabaterana amacupa mwirukanka. Nyamara
wareba iso ugasanga afite ubugome, wareba nyoko ugasanga nafite ibidega akora bituma iso atamwihanganira, ariko n'ababyeyi bawe nabo ngabo utangira kwigiraho kubabarira, nabo ngabo kandi bikubaho uri umwana bakajya barwana mukarara mu bihuru, ukarara mu gihuru, mukarara mu mihengeri, mukarara mu myumbati, mukarara mu ntoki barwanye. Iso yamara gusinzira yasinze, ukabona kwinjira mu nzu, mukinjira gahoro kugira ngo atabumva, bwacya ugasanga barasabana imbabazi, bariyunga, baragira gute, hashire ibyumweru bibiri bakongera. Nuko ariko mu nzira y'umwuka turimo bana buhoraho, mukwiye kujya mutegura inzira umwana wanyu agiye gucamo bitewe n'uko mwiyize. Icyo ni icya mbere. Niba mubona muri inzira y'Uhoraho, nimutangire mubitegure, kuko uzaza muri mwebwe niba muri mu nzira y'Uhoraho, mukaba mwarimenye muri inzira yo kwimenya, mukaba mwaramenye Uhoraho uwo ari we, mukaba mutagendera mu bintu by'imimerere y'isi, ndavuga le système de ces choses, sisiteme y'ibi bintu biriho ariyo sisiteme ya Kayizari, mukaba mwarimenye nk'abana b'Uhoraho kandi muri mu mujyo mu murari by'abana b'Uhoraho, icyo gihe mukwiye kugira ibintu mugenda mutegura umwana wanyu azahuza nabyo mu ivuka rye. Ngiye kubaha urugero kubworozi. Urugero, ngiye gufatira ku nka, inka lavash cyangwa se cow. Ni byiza ko mu gihe ufite inka, niba zirenze nibura zirindwi, witegereze urebe iminsi y'umufasha wawe y'uburumbuke ushobora kuba wamuteramo inda. Iyo minsi hari igihe ihura no kurinda kw'inyana runaka iri mu rugo. Nuba wamaze kubyemeranywaho n'umugore wawe, hanyuma ukamwegera ukabuze ko ashobora gusama, unibucya ubyuke nta muntu uvugishije, icyo gihe ubwo n'inyana yawe iraba yarinze irarara yabira, hari n'igihe ishobora kumena bugacya musanga yagiye kubungira imfizi. Akenshi iyo nta mfizi ufite mu rugo, iramena ikagenda ikabungira ahantu hari inka, igasanga imfizi ihari ikayimya ikabona gutuza. Ahangaha iyo byahuye no kurinda kw'inyana yawe, menya ko ijuru rifite icyo rikubwira. Ahangaha binavuga yuko biba byiza kuri wowe ugize nk'amahirwe iyo nyana ikarinda ku manywa, biba byiza ko wabanza ukajyana ya nyana ukayishakira imfizi ikayimya ukayigarura igatuza, nawe nimugoroba ukegera uwawe mugashaka urubyaro. Iyo nyana niyima neza igafata n'umugore wawe inda ishobora gufata, hari amahirwe menshi ko ishobora gufata, cyane cyane ko ishobora kuba ku munsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu gutyo. Icyo gihe nk'umugabo mbere yuko n'umudamu wawe n'umwana no gutekereza umwana n'ibiki, mbere yo kwegera umugore wawe uba waragombye gutekereza ku bintu bibiri. Icya mbere ni uko ashobora kuza ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. Naza ari umuhungu, urifuza ko azaba umuhungu umeze ute? Ikosa ababyeyi mutagomba gukora, ntimukajye mwifuza yuko umwana ugiye kuvuka azakora nk'ibyo mukora. Mwisanzure ntabwo ari uko biteye. Niba uri umuhanga
mu bintu bya by'umwuka nureba muri vie antérieure mu buzima wabayeho mu gihe cyashize uzamenya ugiye kuvuka uko wari we ibyo ngibyo ni ibintu umenya ukamenya umujyo azazamo niyo mpamvu kera mu banyarwanda bageraga umwana uvuka ugasanga we bahise bamwerekeza ku bintu bijyanye n'indagu undi bakamwerekeza ku bintu bijyanye n'ubuhanuzi bwe mu mutwe undi bagahita bamukwikiranya bingi bakayimushingamo akiri umwana akazakura arwaragurika kugeza ubwo azajya kwivuza akivuza ahantu bavuranya bingi bakavuga bati uri umugire w'abanyabingi ugomba kubikora n'utabikora ntuzakire undi ni mu mahembe undi ni mu bike umwana uzagira ubuhanuzi bwo mu mutwe byo bitaga indagu y'umutwe uraguza umutwe yavugaga ikintu adakoresheje gutera inzuzi cyangwa kugera gute akakubwira ikintu mu mutwe agahita yigendera nta n'amafaranga yakoreraga uwo mwana kuva akiri muto yakundaga kurwara umutwe yavuga ugakira murabizi mu Rwanda hari abantu bitaga iburagura abana gutyo gutyo n'ibindi n'ibindi nutekereza kuri ibyo bintu bibiri ugatekereza igitsina umwana azagira ukavuga uti nabo umuhungu uwiteka amwerekeze mu nzira ye abona ko imukwiye icyo ni ikintu ukwiye kwatura ku mwana atari yaza uwiteka azamwerekeze mu nzira ye imukwiye ni ukuvuga muri misiyo y'ubuzima bwe niba ari umukobwa nabwo nuko azabe nyina w'abantu niba ari ubushake bw'uhoraho uhoraho amwerekeze mu nzira ye imuzanye mu murari we mu gihe cye mu buryo bwe wishaka kuvuga ko ngo niba wowe uri insibika ukabiri n'isindiya ukaba ukora ibyo bintu yuko umwana wawe nawe agomba kubikora misiyo z'ubuzima bwanyu ziratandukanye niyo mpamvu ubona ushobora kuba nk'urugero ushobora kuba uri umupolitisien hanyuma wabyara umwana ukamwerekeza mu mashuri azatuma yiga siyansi politike administrative n'ibindi kugira ngo azagusimbure iyo ni mistake ikomeye cyane wowe waje kurangiza ibyawe na misiyo y'ubuzima bwawe ariko umwana wawe wimujyana mu muvumo wagendeyemo cyangwa mu mugisha wagendeyemo afite ibye nawe nta hantu bihurira iyo umaze gutekereza ku gitsina cy'umwana hanyuma ugatangira wowe n'umugore wawe kumusabira kuzaza mu nzira uwiteka amwoherejemo uwo mwana deja mu buryo bwo mu mwuka hari ikirere gifunguka icya kabiri iyo mutagennye ibyo mwifuza ko yazaba kuko iyo mwifuje ko azaba ibi n'ibi hari imbaraga nyinshi z'umurengera muhamagara zijyanye n'ibyanyu zikaza kugizayo imbaraga z'ijuru umwana akazavukira mu kintu kimeze nka konfinoma kimeze nk'aho afunganye kubera yuko mwamaze kumwerekezaho ibitekerezo byanyu bitangiye kumutsikamira atari yaza naba ari umuhungu azaze azadukureho igisebo azansimbure muri mu bucuruzi bwanjye azansimbure muri politiki azaze yorore nkanjye agira amafamu de trompe toi mwana wawe n'uwawe mu mubiri ariko ntabwo ari uwawe mu bugingo umwana w'uhoraho mu bugingo tandukanye ibintu bibiri sasa rero umwana mugomba kumwakira atari yaza mukamwakira nk'uje kuvuka mu muryango wanyu mukaba muhawe kumurera mukamukuza akerekeza mu nzira ye mwabonye ibitega bikunda kuvuka iyo mufata abana mukaberekeza mu byo mukora n'ibiki byose birangira umwana biretse akishakira inzira ye akenshi bimuviramo n'umuvumo ni ngombwa yuko umwana mu muharugari akaza mu nzira y'uhoraho ntaze mu nzira yanyu kuko yanyu akenshi ntiba ari na nziza ikindi
mu gihe inyana yawe yamaze kubona imfizi ikaba yimye, nawe ibyeyi kwegera umugore wawe, ni byiza yuko muba muri mu mimerere mu buryo bwo mu mwuka myiza. Mwakoze purification igihe umugore ari mu burumbuke kandi mushaka kubyara, mukore purification y'aho mutuye, mukore purification yanyu bwite n'abana banyu, purification y'aho mutuye bwo ndavuga mu nzu no mu rugo, hanyuma mu matungo, amatungo muyafate neza ukuntu nk'abayakorera umunsi mukuru. Nimugende mukuke, mujyane ayo mase hepfo mu icukiro, inka nimuzoze, inka nimuzishakira ibyo kurya byiza, habe ikintu kimeze nk'umunsi mukuru muri iyo minsi umwana agiye kuza mushaka kubyara. Wowe mugabo n'umugore wawe muba mubizi yuko uko mujya mubigenza, ku buryo iyo byaciyemo murabimenya gutyo gutyo gutyo. Muri iyo minsi rero muteganya ko mushobora kuba umugabo yaha urusoro umugore we, ni byiza ko haba hari umwuka mwiza, hakaba hari indirimbo ziri spirituelle zivuga ko uhoraho, hari cyangwa indirimbo za meditation, energie vibratoire, energie positive zikaba ziri hejuru, vibration ziri hejuru. Icyo gihe abamarayika buhoraho baregera urwo rugo, icyo gihe abamarayika buhoraho ya ntanga iraza iherekejwe n'imbaraga zo mu mwuka. Izo vibration zo hejuru iyo zije muri cya gihe cyo gusama cy'umugore, bituma no mu kuvuka byo birikora zo ziva mu ijuru. Noneho zo ziva mu ijuru zikaza zikazamura izanyu n'izanyu zaba ziri hasi. Ariko muri cya gihe umugore ashobora gusama mugakora uko mushoboye kugira ngo energy positive zibe zihari, vibration na frequence yazo zibe ziri hejuru cyane, positivite yuzuye urugo rwose, nta mahane ntake, bityo ntihabeho entrave mu gihe urusoro ruza kugera gute gufata, hanyuma umugore wawe agasama. Uko ni ugutegura mu gihe umugore amaze gusama muri iyo minsi yose, muri ayo mezi 9 gerageza ukore correspondance de jour, ukore urebe uko iminsi y'icyumweru ikurikirana, hanyuma ujye ugerageza buri munsi ugire kabuji ucana umugore umukoreshe ka meditation k'iminota 15-20. Ubuzima niba bukwemereye, kuko hari igihe ubuzima bukubera bubi ntibyemere, ibyo ntago nabyirengagiza. Niba bidakunze ka meditation ujye utaha umubwira neza, umubaza uko ameze, hanyuma niba muryamye mugabo ujye ufumbata umugore wawe, utangire umukore kunda, ushushanyaho uruziga rugenda rujya mu cyerekezo inshinge z'isaha zerekezamo, uzenguruka umukondo ukoresheje ikiganza cyawe cy'iburyo, ntuzakoresha ikiganza cy'ibumoso na rimwe. Ntimukajye munakora ku nda z'abagore banyu mukoresha imoso, ntabwo ari byiza, kereka kamoso. Umugabo twakenaga igisoro kera twaga kamoso, ubundi icya no ku gisoro si cyane ariko ntabwo noroshye. Noneho rero umudamu wawe akimara gusama, tangira ujye ushushanya uruziga, uko ushushanya ubona urukundo, ubona umucyo, urumuri, yaba umuhungu yaba umukobwa, ibihe uko bizajya bisimbura n'iteka, ajye abigiramo amahoro, ajye agira ubutabazi vuba kuhoraho, ajye agira impagarike n'ubugingo, ajye ahabwa akatsi ko hepfo no haruguru y'inzira, inzira ye ntikabemo ubumara bw'inzoka, ntikabemo ubumara bw'agakoko kose kagira ubumara, ntikabemo ubumara bw'umwijima, ntikabemo ubumara bw'abana b'abantu mu macanshwe yabo y'umuvumo, inzira ye ntikabemo abamukurikiza amagambo, inzira ye ntikabemo ukatura ibintu byose uko ukora umugore wawe.
energy vibratoire uba wohereza mu mugore wawe uko ahita asinzira uko urusoro cyangwa se iyo embryon igenda ikura mu nda niko energy ziba nyinshi aha ngaha rero umwana niyo yaba yaragenewe kuzaza kwiga ibimubabaza akiga babaye ariko azavukana imbaraga nyinshi umuhaye amahirwe yo kuvukana imbaraga nyinshi icyo gihe aziga anatsinda akiri mutoya ku buryo ahubwo azagira igihe cyo kurepara karuma ye niba hari karuma afite itameze neza mu buzima bwahise yabayemo akaba agomba guhura n'iby'isanzure rimusubiza bye yakoze byiza cyangwa bibi cyane ko cyane cyane ibibi nibyo mvuga abona umwanya wo kurepara karuma ye kuko karuma yawe ushobora kuyerepara yari mbi hari uburyo ushobora kuyirepara ukayibyaza umusaruro ikaba nziza uwo mwana uko azagenda akura niko uzajya ukunda gufata igihe nibura icyumweru kimwe mu kwezi ugakora ritwere z'icyumweru ucana buji ijyanye na buri munsi w'icyumweru ucana ububani bujyanye n'umunsi w'icyumweru kandi watura ya magambo kunda y'umugore wawe rimwe icyumweru kimwe mu kwezi iminsi irindwi mu minsi 30 icyo kintu ukagikora icyo ni kimwe niko yanyana yimiye rimwe no mu gihe wowe wegeraga wateraga inda umugore wawe niko ugomba nayo kuyegera ukayiha urukundo akenshi iyo nyana burya inka ziba imfura cyane ikunda kubyara nk'iminsi ibiri cyangwa itatu mbere y'uko umugore wawe abyara inyana yawe itangira kwerera umugore asigaje iminsi nk'itatu cyangwa itanu ngo nawe abyare akenshi iyo ibyaye rero hari n'igihe bihura abanyarwanda ba kera mu bahima najyaga mbona bafata umuhondo wa ya mata hanyuma umubyeyi w'umugabo bakayabuganiriza mu biganza bye hanyuma akegera umugore aho aryamye akayamurekurira ku mutwe amubwira ati horana amata mugore nkunda ubwo arimo aramumeneka mu mutwe no ku maso horana akamwaturira ibyiza mbega muri make horana amata horana inka horana amavuta horana nuko amakeya asigaye akareba umwana akayamutera mu maso ati nkuhaye amata mu bantu akayamuta mu maso dukeya dusigaye akana kakikanga kavutse uwo munsi niba n'inyana yabyaye uwo munsi iyo byahuye biba ari amata yabyaye amavuta uwo mwana azanywa amata y'iyo mbyeyi ikibazo cyose kizajya kiba cyenda kuba ku mwana muzajya mubanza kukibona kuri ya nyana kuri ya mbyeyi yabyaye yimiye rimwe n'igihe umugore wawe yasamaga urugero nk'iyo muri mu rugo rufite inka nyinshi icyo iyo nyana yabaga yabyaye n'urubyaro rundi ruzakurikiraho byagombaga kuzaba iby'uwo mwana ni ukuvuga ngo iyo nyana warayifataga ikaba iyo umugore wawe ukayimuha nko kumushimira ko yakubyariye icyo ni kimwe icya kabiri ariko umugore wawe ukamutegeka ko inyana izabyara cyangwa nako inyana yabyaye ari iy'umukobwa wawe cyangwa ari iy'umuhungu wawe akaba abizi ko ari iye umwana agakurana inka umwana akagira ubwoko bw'inka mu nka zawe zimuranga
n'undi mwana akazagira ubundi bwoko bw'inka zimuranga mukaziha n'amazina. Wenda inka iyo nyana niba byitwa wenda urugero rusumba nkuko ukamenya yuko iyo nka iba iri umugore wawe, iyo yabyaye mukamenya ko izo nkuku ari nke zibaye iz'umwana. Hanyuma wenda ubucyo bwanyu niba bwitwa izo nkuku se cyangwa se niba ari ingeri cyangwa se niba ari inkusi niba ari iki gutyo gutyo, hari amazina menshi y'inka, ugasanga umwana akuranye inka zimubera umugisha kandi umwana ukuranye inka arazisazana. Icyo ni ihame, ntimukajye mubyibagirwa. Ahangaha niho abantu bakunda kuvuga ngo uvutse akuruta apfa akuruta, aho bwahoze buragaruka. Ubukungu ubwo nibwo baba bavuga. Ubwo mvuze ku nka, hari igihe haba hari inkoko ukareba inkoko yatangiye gutera amagi mu gihe umwana wawe yavukaga, ukareba se ubwo niba ari ihene byo sindi bubijyemo kuko sinjya norora ihene, ntabwo mbizi aho ngaho pe, naba mbeshye njye mvuga ibyo nzi. Ariko abarora ihene wenda ubwo mufite umujyo mwabijyanamo, sinzi niba munda yabigeza no mu ngurube kuko ntabwo nifuza ko umwana yasanenishwa n'ingurube, wenda mujye muzorora murye ubwo bugodo n'ubwo bwakabavu ababurya. Ariko ntabwo nifuza ko umwana yagereranywa n'ingurube burya uba umuroze nabi cyane. Ahangaha ikindi niba ari inkoko, hakaba hari inkoko urugero yatangiye gutera amagi igihe umwana wawe yavukiye, umwana navuka uyu munsi, iyo nkoko ikaba ifite ibara ry'umweru igatera igi, iryo gi irya mbere hita urikuramo iryo gi, urifate uritereke nko ku kameza iruhande rw'aho umwana aryamye, rihamare iminsi irindwi niba ari inkoko y'umweru. Nirihamara iminsi irindwi nurangiza urifate ugende urimukozaho umwaturiraho ibyiza by'ijuru, ibyiza by'umugisha, urimukozeho umubiri wose umugaragure, urimukozeho ariko biba byiza ko urimukozaho yakunguye. Gukungura k'umwana murabizi kakantu ko ku mukondo kaba gafasheho kamaze kunywa, uwo mukunguri nawo mugomba kuwufata mukawubika ahantu kure cyane, ahantu kure cyane byagi ukarimukozaho umwaturira ibyiza. Imbaraga z'Uwiteka zikurinde, umucyo uguhoreho, umukanda umubiri wose. Kwa kumukanda hari aho ukanda ukajya ukora n'ahari shakara kuko nta useka ku mubiri we, hari za shakara ugenda ukoramo zaka wowe utabizi cyangwa se zo zatsa ryagi. Ni ukuvuga ngo umwana aba afite imimerere nk'iya marayika, buriya umwana aba afite vibrasiyo ziri hejuru cyane mu buryo butagaragara, buriya uko agenda akura niko zigenda zigabanyuka kuko umuntu akura ni nako aba mubi, ububi bwe bugaragara ariko iyo akiri hasi aba ari hejuru cyane muri vibrasiyo. Ryagi rero uko urimukandisha umwaturiraho ibyiza, niko imbaraga z'umwijima biciye mu barozi zitazabasha kumugeraho. Iyo ni inkoko ifite ibara ry'igitare yateye igi rya mbere umunsi w'umwana yavukiyeho iyo bihuye. Ibi ngibi ni ibintu abazungu bitaho cyane mu rwego rwo hejuru, ibintu bya korespondansi bigenda bihura, ni ibintu bahora bagendaho bitegereza kugira ngo bitabacika. Naho twebwe wabonye udufaranga urimo uratekesha amafiriti n'ibiki ngo wageze ngo ibyo mwagezeho
nuko ngabo abo turi bo. Hanyuma ntatinze aho ngaho, niba noneho hari inkoko y'umukara igatera igi umunsi umwana wawe yavukiyeho, ni ukuvuga ngo niba ari inkoko y'igitare y'umweru yateye, menya yuko uwo mwana azahorana protection y'ijuru. Wowe nta kintu gikomeye cyane uzakora cyo kumurinda, Uhoraho azamurinda mu buryo buri hejuru. Ariko niba ari inkoko y'umukara yateye igi mu gihe umwana wawe yavutse, bivuga yuko umwana wawe azagira ibitero bivuye mu mbaraga z'umwijima, ariko ko azarindwa. Azagira ibitero by'imbaraga z'umwijima ariko azarindwa. Iryo gi rero urarikoramo rya mbere, niyo ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ni inkoko iba iteye ubwa mbere, bigahura n'uko umwana wawe yavutse. Abo umuhungu abo umukobwa, niba ari inkoko y'igitare mwabyumvise, niba ari inkoko y'umukara iryo gi urarikoramo umwana namara gukungura, mwamwise izina yaranakunguye. Hanyuma icyo ukora ni iki? Ufata rya gi ukarimukozaho, umubwira ngo nkurinze imbaraga z'abarozi, nkurinze imbaraga z'umwijima, nkurinze amahembe, nkurinze ibitega, nkurinze. Ukavuga muri uwo mwanya, ntuvuge ngo imbaraga z'ibitega numara gukura ntizizagufate, kandi ziba zatangiye kuzimitekerereza ari umwana, murinde ndaro present, kuko ro present et toujours present. Igi indagihe ihora ari indagihe, ariko igihe cyashize kiribagirana, ikizaza ntukakibarire mu ahazaza, ujye ukibarira aho uri. Nkurinze uza gukurikiza amagambo mabi, nkurinze ijisho ribi, nkurinze umutongero, nkurinze ibyo uzarenga, nkurinze ibyo uzatamikwa, nkurinze imbaraga z'umwijima zigenda mu dukoko tugenda mu mazu y'abantu, nkurinze imbaraga z'umwijima, nkurinze imyuka mibi iba mu bantu no mu majini, nkurinze. Ukarimo ukoze umubiri wose no mu birenge no mu bworo bw'ikirenge no ku nzara, ahantu hose wahereye mu mutwe umanura, ntiwibagirwe mu misaya, ntiwibagirwe mu irugu, ntiwibagirwe mu gihumbi cy'inyuma n'icy'imbere, ntiwibagirwe umubiri wose. Aho ngaho iryo gi iyo urangije uraribika. Rero munyumve neza, rya gi ry'umweru uriha, iyo ni byiza yuko iyo urugero wabikoze umwana nibwo yarakivuka, amaze iminsi 8, 12 ingahe ntabwo aratangira kurya. Kuko ataratangira kurya rero uriha umwana, ariko uriha umwana binyuze hehe? Wowe nyina uraza gufata igikoma cy'uburo, uvangemo, uraza gufata ifu y'uburo uvangemo ifu y'amasaka, ushigisha agakoma gakeya, nurangiza ufate ryagi uritogose, umuhondo waryo ubukoroge muri cya gikoma, ubinywe udashyizemo isukari, ahubwo ushyiremo ubuki. Icyo gihe biraza kujya no mu mwana biciye mu mashereka, uraza guhembera bice mu mashereka umwana bibone. Izo mbaraga uzinyujijemo wowe ubwawe, zikunyuzemo, uzinyujijemo wowe ubwawe, uzihaye umwana mu buryo bwo kumugaburira mu mashereka. Iryo sano ritaribaho ni kuri ryagi ry'umweru, ry'inkoko y'umweru. Niba inkoko ari umukara, iryo gi uraza gufata umwana, umugabo waguherekeze, mugende murebe kiriya giti kiri imbere y'urugo, ninjoro mucukure umwobo. Ryimwe mwaryanditseho izina ry'umwana, mwana wanjye kanaka, nkurinze ikibi n'akabi n'ababi. Ubu ni iteka ryose, wandike ku ibiryo gi uzengurutseho. Nurangiza urishyire mu kintu nk'icupa ry'ikirahure, urishyire mu icupa ry'ikirahure rifite umufuniko w'ikirahure, urishyire muri rya plastike niba ariryo ufite. Bibaye byiza wacukura ahantu harehare,
wenda hajya kugera santimetero 40 munsi y'igiti ukaritabamo ukigendera. Igihe cyose bazajya bamuroga bizajya byerekera kuri cya giti cy'absorbe izo mbaraga byagiye aho ryaboreye byerekereyo. Nta muntu uzakora dajide ashaka kuroga umwana wawe ngo abishobore, bizajya bijya munsi ya cya giti kandi bizajya bigaruka bimukubite. Ibi ngibi akenshi ntabwo tubona umwanya wo kubikora. Akenshi hari igihe uri kumwe n'umugore atazi ibyo bintu, ku buryo abonye ubikora yahamagara iwabo akababwira ati nimumvane kuri uyu murozi. Ibi ngibi hari igihe mutabikora bitewe n'ubukene murimo, imimerere y'ubuzima murimo. Ibi ngibi hari igihe utabikora bitewe n'uko udahari uri mu kazi wagiye gupagasa. Icyo gihe Uwiteka aba ari we wenyine uzisharya uburinzi bw'uwo mwana, cyangwa se hari igihe azaguha koroherwa hanyuma ugatangira kumukorera za purification zikenewe no kumwaturaho ibyiza no kumuboneza, ariko utamujyana mu mujyo uri n'umurari urimo, ahubwo umwerekeza mu bushake bw'Uhoraho. Iteka mu bintu byose mujya gukora mujye mushakisha ubushake bw'Uhoraho muri byose, niyo mahoro yanyu. Uyu mwana mu kuvuka hari nka nkuko tubibonye yabaye yagize gute muyimurekere mu muhuro ubanza mureke abanze mu buzima afite amahoro, hanyuma izo nka mujye mwirinda kubagamo inka. Icyo ni kimwe. Kandi burya njye ngaya wenda sinzi impamvu n'ubwenge buke bwanjye, ariko njye ngaya umuntu worora inka akanatinyuka akayibaga akayirya. Inka ukuntu zikunda abantu, ukundi ibara guhaya amata ikaguha amase agafuta ayo masa agafata ubutaka bwawe bwa rubuku na bwa ru karingegende nta kintu gishobora kweramo. Iyo nka ikaguha amaganga ikaguha amase ukayashyira mu butaka bukera, ikaguha amase mukayakurungiza mu nzu, ikaguha amase mukayashyira kuri izo ntara zanyu n'inkoko zanyu, ikaguha amase mukayacanamo ibisheshe mukabasha kuyicanira umuriro cyangwa se no gucana n'ibindi. Iyo nka iguha uruhu rwayo ikaguha amahembe yayo ikaguha amaganga yayo byose nta kintu na kimwe itaguha, ugatinyuka gufata umushyo ukayerekezaho, kuri njyewe mbona ari ubunyamaswa. Ariko mvuze kuri njyewe, ibi ntabwo bivuze mu nyigisho. Oya, ibi ngibi ni imyumvire yanjye ku giti cyanjye, ntabwo bivuye mu nyigisho Uhoraho aba yampaye. Oya, ndavuga mu mico yanjye. Abazibaga mushyirweyo nuko. Ariko numva muri iyi nzira turimo y'uyu mwana, noneho bigiye mu nyigisho, uyu mwana mu nka ze ntimukajye muzibaga, nihagira ipfa ntimukajye mugurisha inyama zayo ngo ibirapfarapfa byayo mubifate mubikoreshe, kuko umwana muba mumunyaze inka ze zikazahora zipfa babaga. Ahubwo nipfa nka ya mbyeyi muzayicukurire mu rutoki ahantu niba ari umwana w'umuhungu unateganya yuko ushobora kuzamuha, ugende ucukureyo inka muyishyingureyo, inka muyishyingureyo. Kandi ibi ngibi ntimuzabikore ko nka y'inzungu zira ntagaringa, biriya nibyo babazaniye byo kubamara, muzabimenya igihe cyabyo nikigera. Ni ndavuga ko nka y'inyarwanda, ndavuga inka y'inyarwanda, inka muyishyingure. Nuyishyingura aho uteganya kuzahaho umurage uwo muhungu wawe uwo mwana, iyo uri umugabo uba ubitekereza, umunsi yagiye hahandi werekeje ya nka yapfuye azahororera inka zitagira ingano, kuko umwuka w'ineza n'urukundo wagiranye na ya nka byageze ku munsi wa nyuma kugeza ubwo wayishyinguye ntabwo wayiriye. Ngibi ibituma ababyeyi mujya mu bibisambo inka wahaye umwana irapfa mukayirwanira uyirya, hanyuma ujya no kumuha umugabane ukamurya. Nuko urabuzwe n'ikize.
icyo yagakuyeho ubusigi n'ubugire byose urariye. Mujye mwitondera ibyo mukora. Niba ari umukobwa, iyo nka ikagira gutya, ikagira uko yipfira, muri iyo minsi uzite ku mukobwa wawe. Niyo yaba ari n'umuhungu, uzite ku muhungu wawe. Niba ishaje igize gute, umube hafi, kuko atangira kwinjima ukabona ararwaye, ukabona inka ye yamubabaje. Nuko umwegere, umusobanurire ku bintu bigenda mu buzima, ko hari igihe kigera umuntu agapfa. Nuko genda umubaze uti ariko nkaha, umutembereze mu isambu yawe, mu gihe ubona ko ya nka itari bukire, umutembereze mu isambu yawe. Nurangiza umubwire uti ariko nk'ubu ngubu hano mu isambu, uwaguha ahantu ho guhinga udushyimbo cyangwa se utugori cyangwa ubunyobwa, wahinga hehe? Uyimwereke yose. Ndavuga wa mwana amaze gukura, niyo kaba ari akana k'imyaka 7 cyangwa 8, nakubwira ati dore ni hariya niho najya, cyangwa ati nkunda hariya hirya, ubwo afite icyo abakubwiye. Ya nka nipfa, ya nka nipfa, mugende muyishyingure hahandi. Ubwo murumva nakoze cyane, kuko naje mvuga ko inka bayishyingura. Bakanyama, mumbabarire. Inka ugende uyishyingure hahandi. Nurangiza ubwire umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe uti, cyane cyane umukobwa uti, shaka abakozi bajye baguhingira hariya. Ati te hahandi twashyinguye rumanzi, nibwo iyo nyana yariga, cyangwa se ukundi gutyo. Nahahinga ubunyobwa azeza mwumirwe. Ni igihe cyo kugabana, cyo kugabanya abana bawe, uzamwerekeze hahantu. Numara kuhamwerekeza, uzamutere inkunga ahororere, azakira mureba. N'ubutaka bwo hirya yaho azabugura, niba hari ku rugabano rw'isambu yawe. Utu twose ni utuntu tugenda tubaho, tuba twakagombye guhamo abana bacu umugisha, tukabaha akatsi ko hepfo n'ako haruguru y'inzira, kugira ngo twerekeze amahirwe menshi cyane muri iryo somo aje kwiga. Kuko nta n'umwe wiga bimworoheye hano ku isi. Ariko wowe noneho umutegurira ikibuga cyiza, kandi uko umutegurira ikibuga cyiza, niko nawe ubutaha nugaruka mu bundi buzima uzategurirwa ikibuga cyiza. Nuko nguko umuzenguruko w'ibihe wacu, w'ibihe byacu biba bibi, kubera yuko tutigeze dutegurira abacu umuzenguruko w'igihe mwiza, tumaze kuva mu kibuga dutashye. Ahubwo ukamusigira umuvumo, nawe akawusigira abana. Secret du temps et le secret de la vie, umuzenguruko w'ubuzima n'umuzenguruko w'igihe bikaza bimugwaho ari imivumo gusa. Ariko wibuke ko muri umuryango umwe w'ubugingo, wibuke yuko ubutaha ashobora kuzakubyara, kandi icyo kintu n'ubutara kimuhaye nabi ntago azakiguha. Icyo uzamuha nabi nicyo azaguha nugaruka kuvuka. Mwibuke ko igicumbi cy'imyuka y'ubugingo, ibyo bicu, icyo gicumbi mwaturutsemo, iyo famiye y'ubugingo uturukamo, burya nibo bashakana hagati yabo, nibo bagenda bazenguruka ibihe, bagenda bagaruka bafite ibyo bapfana. Icyo kintu mujye mukimenya. Icyo udahaye umwana wawe, igihe uzagaruka mu gihe kiri imbere, nawe ntazakiguha. Niyo yaba atari uko byaye, ariko baragitanze, nawe uzagihabwa n'undi. Ikintu bita secret, le secret de la vie et le secret du temps, ni ibintu bigendana. Icyo ukoze mu gihe, kandi icyo ukoze muri ubwo buzima, gifite aho kiyandika mu isanzure, kandi kiba kizagaruka. Aho ngaho nubikorera umwana wawe, nawe uzaba wiremeye karuma nziza. Niba uri na mubi, uzaza ufesinge bimwe bibi, ariko ubifesinge muri esanse runaka, utagombye kujya gusabiriza no gukuruza kabuno. Aho ngaho rero ni inzira abana bacu babonera ijuru
munsi y'ibirenge byacu ariko ni muri iyo nzira natwe abana bacu mu ngobyi yacu ibabyara tubaboneraho tubaboneraho umugisha mu muzenguruko w'igihe no mu muzenguruko w'ubuzima uko batuboneraho umugisha ariko natwe tubaboneraho umugisha nuko nguko buriya abayisraheli n'abanyabwenge mu rwego rwo hejuru burya bafite ibyo bintu barabikora akavuga ati uyu mukumbi w'intama nta muyisraheli ujya akunda kuraga umwana we ihene never akavuga ati uyu mukumbi w'intama ubu bwoko nubwo umwana wanjye azatura hariya uyu mukumbi abafite imikumbi nk'ine cyangwa itanu yarayise amazina atandukanye ayo matungo afite n'amabara atandukanye mbibutse ko kuri bo intama ni ryo tungo rya mbere inka ziza nyuma n'ibindi ariko intama niyo kandi koko burya intama abantu ntabwo bayisobanukiwe uwiteka nabyemera tuzabyigishaho tuzigisha inka ikivuga ihene n'intama muzumirwa muzumirwa hanyuma agafata undi mwana akamuha undi mukumbi akagira hana mwerekeza gutyo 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 nuko nguko bagenda baguka bafata igihugu bafata hirya no hino bafata hirya no hino abo bana kubera kuba muri aisance kubera ko batangira kuba abakire bakire batoya abo bana babona umwanya wo kwita ku by'umwuka bakamenya misiyo y'ubuzima bwabo bakiga amaji bakire batoya kubera yuko baharuriwe inzira babyeyi nimumenye abo mubyara ko babahisemo kubera imico mufite ariko nimushyire amahirwe menshi mu nzira bajemo mubaremere ubuzima bwiza ahangana buze mu nzira y'ubworozi niba uri umuhinzi niba uri umuhinzi ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko nanone ubutaka bw'iki gihe bashyizemo ifumbire mvaruganda yangiza ubutaka ikangiza n'imyaka bakaguha n'ibiryo mvaruganda nawe ukabaho nk'umuntu mvaruganda nuko urarya pondeze urarya ibirayi by'ibituburano nuko ibyo byose ni amanjwi hanyuma ariko niba uri umuhinzi hariho ibiti ukwiye gutera mu rugo rwawe ukazasananisha umwero w'ibyo biti n'ivuka ry'umwana icyo giti iyo umwana avutse ari ku mwero wa avoka ureba correspondance za avoka n'umwana ukamenya ko igiti cye ari avoka kikaba ari brefetishe kikaba nk'igiti kizamurinda icyo gihe uwo mwana igihe cyo kumugenera ubutaka uzamugenera ubutaka ariko arateme ibiti byinshi bya avoka niba ari igiti cy'imyembe mwerekeze ahantu uzahatera ibiti by'imyembe uhamwe ntabwo wenda ndi bujye muri rituweli zikoreshwa n'imbuto mu gihe umwana yavutse kubera icyo ntari bubijyemo kubera impamvu imwe iki kiganiro ubu ngubu ugana kigeze mu minota 59 n'amasegonda 5 mbigiyemo ubwabyo byafata andi minota 59 mbonye kuri WhatsApp hari nk'abantu babiri batatu banyandikiye bati rituwere z'ibintu z'ibiti bijyanye no kuvuka kw'abana uzayitubwire nzakora ikindi kiganiro none mvuge ku bantu bafite ibintu by'ubuhinzi uburyo bashobora guha amahirwe abana babo cyane cyane ko noneho bahinga n'ibiti n'ibyatsi n'ibimera plante na herbe zishobora gupirifiye umwana zikamukagira agakora akomeye harimo plante zimuha protection ikomeye cyane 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 hariho noneho na ya rituwere mushobora gukora mugakoresha umusatsi w'umwana
w'inyuma no mu gahanga no mu misaya, mugakoresha utwara twe inzara ze, mugakoresha uduke uduke uduke, mwarangiza mukabitwika mukavanga n'igiti runaka, mukabishyira mu mavuta y'inka mwakujije, mukajya mu musika. Uwo mwana uzamuroga azacika amaguru, azacika amaboko, umuryango we uzashira mureba. Ibyo ngibi icyo mbivugira, ndabivuga nkitwa umusatanisi cyangwa se nkitwa iki? Abakivuga Uwiteka abaha umugisha. Ariko iyi si turimo ntabwo mwaba muyireba uburyo ibintu by'amarozi byaciye ibintu, ibintu by'amarozi byaciye ibintu. Ndakeka ko hari n'igihe bizaba nationalize mu bihugu bimwe na bimwe, kuko abarozi bahawe intebe. Kera bajyaga bavuga ngo ikibungo niho baroga, ngo ni icyangugu. Ubu ngubu i Kigali basigaye baroga, iyi Kigali mureba irimo abarozi batagira ingano, irimo abarozi b'abakirisitu, irimo abarozi b'abayisilamu, irimo abarozi b'abarokore, irimo abarozi n'ibintu bitagira ingano. Imyuka mibi yarazamutse, abadayimoni barakwiye, barasandaye hirya no hino. Ni igihe mwirirwa musenga ngo mwirukane abadayimoni, umuntu akarinda abapfiraho, mu gihe iruhande rwanyu hari ibyatsi mwagakore, ibyatsi tout simplement mwagakoresha mukamuha akanywa, abindi akiyuhagira umuntu agakira. Urimo muricisha abantu ubujiji bwanyu bwabasabitse. Gusa wa wundi wari uzwi yagize umugisha agahura n'umwana w'inkuba, ni ukuvuga umuntu usenga mu kuri no mu mwuka, ufite isengesho ry'umuriro. Abo ngabo baba mu madini yose, nanone bashakamo Imana nubwo ayo madini atari ay'Uhoraho, ariko Uwiteka areba umutima bafite, ntago areba aho bari. Icyo gihe iryo sengesho ry'umuriro rishobora gukiza umuntu. Ryaba rifitwe n'umuyisilamu, ryaba rifitwe n'umugatolika, ryaba rifitwe n'umurokore, ryaba rifitwe n'umuporoso cyangwa umudive, asenga mu kuri no mu mwuka yakiza umuntu. Ariko se ni bangahe? Uwiteka ni umubazi wenyine, cyakora barahari. Simbe nk'aba undi bavuze ngo ni usigaye wenyine kandi hari 2007. Ngayo nguko. Icyo gihe rero munyandikiye kuri WhatsApp, nkabona nk'abantu bafite WhatsApp yanjye bakandika kuri ya nimero ya 99, bati icyo iyo rituere, cyangwa se abantu bakora ibintu by'ubuhinzi ni gute barinda abana babo bakivuka mu nzira y'ubuhinzi, icyo kiganiro nacyo nzagikora. Abadafite inzira y'ubuhinzi n'inzira y'ubworozi kubera ubukene, nabo icyabo cyo nzagikora, ibyo bashobora gukoresha mu buryo bworoshye, icyo cyo nzagikora batanabimbwiye. Ngayo nguko bana b'Uhoraho, nimugerageze muhe abana banyu bahawe kuvukira mu ngo zanyu ibyiza bishoboka. Mubaha urukundo, ariko ndabibutsa ko guha umwana urukundo atari ukumerera ngo abe indebye, ari abecira nikubite, ntabwo uba umukunda. Aka kanyafu mujye mugashyira hafi, umwana nakora ikosa agira ngo akurebe uko witwara ukamunyuzeho. Umuntu ukubwira ko udakwiye guhana umwana wawe aba ari umwicanyi, kuko akwica mu mutwe, akica n'umwana wawe, akaba mubi muri sosiyete, bikarangira abaye na mayibobo. Ni uko nguko uburenganzira bw'abana bwashyizwe hejuru i Buraya. None abana i Buraya, urebye ibintu bibera i Buraya, aho abana b'abasore n'abakobwa bajya mu biyobyabwenge, sinzi byo biteye ubwoba. Ko ni uburenganzira, ni ukurenga inzira nyine. Ngaho ni mubarenze inzira, ndebe ko mutaza bavana mu bimoteri. Igitsure se ni iki? Igitabo cya Bibiliya mufite mwemera, ntabwo kivuga yuko Uwiteka umwana yishimira amuhana amushyiraho igitsure? Ariko barabazana ibintu by'amajyambere y'amateshamutwe y'amanjwe, bakababwira ngo uburenganzira bw'umwana ngo nta mwana ukwiye gukubitwa. Simvuze gufata umwana ngo uhondagure nk'uwica inzoka cyangwa nk'ugira gute, ariko akantu k'akanyafu k'umwana ni ngombwa. Babyeyi, njyewe ndabivuze,
nanabihagararaho umwana wawe njye umushyiraho igitsure umuyobore neza inzira y'igihano amenye ikibi amenye icyiza nakuri kose ufite ako kanyafukanga n'ubwo rukamunyuzeho mwereke ko ubabaye yo gukora kiriya yirinde kiriya umwana udafite umuco se ni iki muragira ngo abana se bacu nabo babe ibicamuke nk'uko muri bo neva bana buhoraho hari ikindi nashaka kubabwira mu minsi ishize nababwiye yuko inshinge z'inkingo za covid zije ko bizaba iki babwira za confinement zaguma mu rugo ko zizagenda ziza iy'umutuku iy'umukara iki ubu ngubu agiye kuza rero cikabara guhiga agiye kubaho cikabara guhiga cikabara guhiga ni iki icya mbere mu gihe gito yagiye kuzabaho abantu ingaruka z'inkingo zigiye kugaragaraho ariko ku bazungu bizitwa ko ari ubundi bwoko bwa covid kandi ko biri gufata abakingiwe ko bagomba kongera bagakingirwa nuko ngo kabona bazatangira gupfa ariko bizitwa ko ari ubundi bwoko bwa covid dore ndabibabwiye uwiteka birebe izo nkingo nanjye narikingije nidutangira gusogobwa mwiriwe nidutangira gusogobwa bizitwa ko ari indwara ya covid yindi yaje kugira ngo bakamufrekinge cyangwa bahishe ko ari ingaruka z'inkingo icyo ni kimwe mu byitege nko mu mwaka umwe birababije abantu batangiye gucibwamo cyibwo ndavuga batangiye gupfa abandi urwara malaria igahita kurangiza urwara iki bavuge ko ari ubwoko bwa covid bwaje niko bizitwa icya kabiri hariho n'umuvandimwe jo wabinsangije ariko n'ubundi igiganiro cyabyo cyari gihari ndagira ngo mbabwire we yanyeretse ko muri Autriche mureka ko ariho n'intambara ya kabisa yatangiriye ni burya ni ya mbere nuko nuko batabivuga ngo bisobanure ariko ni ya gatatu ntihigiye gutangirira abatarikingije mugiye gushyirwa muri goma mu rugo bigiye guhera ibiraya bimanuke ariko ni wacungira ngo mwarayibonye ko ikamembe byatangiye ntuhaha sinzi ahantu bavugaga ikamembe udahaha utabanje kwerekana ko wakingiwe iki ni igihe abana b'uhoraho bagiye guhigwa haba igice kimwe hariya haba ikindi hariya ibyo ngibyo mubimenye ibyo mubimenye rero ni ukuvuga ngo ubu ngubu isi igiye mu mwijima uyigize guhiga umwana w'uhoraho utarikingije bafate bashyire hariya ntazava mu rugo ntazahaha ntazatunda ntazivuza ntazagira te ingabo nyinshi n'abapolisi benshi n'indi mitwe yitwara gisirikare izashyirwa mu muhanda kugira ngo bamubuze uburyo namwe bigiye kubageraho ahangaha abatarikingije mugiye guhigwa ibyo byose mwagiye mubibwirwa mu myaka iri imbere abana banyu bazababaza bati ni iki cyatumye babashuka bakabakingira nk'ibi ntimuturinde mwebwe nk'ababyeyi mwatumariye iki muzaba murimo mwigosora uzasanga waragize uruhare mu kwica umwana wawe hagiye kubaho guhigwa mu rwego rw'isi ntabwo mvuga hano mu Rwanda honyine mu rwego rw'isi utarikingije agiye gushyirwa muri confinement agiye no gushyirwa mu bigo
runaka bimeze nka camp de concentration bafungirweyo, babite ibigande, babite abanzi b'amahoro, abanzi b'iterambere, abanzi b'ubuzima. Kuko batariho ikimenyetso cya ya nyamaswa. Buhoraho abarinde.